Amahoro ya Yesu abane nawe muvandimwe ndagusuhuje mutwisengeye Lad nejejwe cyane no gusangira nawe ijambo ry'Imana Yesaya igice cya 55 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 7 tugiye kuganira ijambo rito rivuga ngo gushaka Uwiteka. Umurongo wa mbere, yemwe abafite inyota nimuze ku mazi kandi n'udafite ifeza nawe naze, nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Niki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri? Niki gituma mukorera ibidahaza? Mugira umwete wo kunyumvira mubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Mutega amatwi muzaho ndi mu nyumve, ubugingo bwanyu bubone kubaho. Nanjye nzasezerana namwe isezerano rihoraho, ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranijwe. Dore mutanzeho umugabo wo guhamiriza amahanga, akaba umwami w'amoko n'umugaba wayo. Dore uzahamagara ishyanga utazi, kandi n'iryari ritakuzi rizakwirukiraho, kubwo Uwiteka Imana yawe, kubw'uwera wa Isirayeli, kuko azaba aguhaye icyubahiro. 6. Nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa ariko ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe, agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Ndashaka ko twita ku murongo wa 6. Nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Aya magambo giye yo nyasomye mpita numva neza ko hari igihe kizagera gushaka Uwiteka ntibishoboke. Hari igihe kizagera umuntu agasaba imbabazi ubabarira yavuye ku ntebe y'imbabazi. Hari igihe kizagera umuntu akifuza gusenga umwumva atacyumva. Hari igihe kizagera umuntu agahugukira kwita ku by'Imana, Imana yamuteye umugongo. Hari igihe kizagera umuntu akifuza komatana na Yesu ariko bitagishoboka. Isomo rero duhaye inama ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Iri somo rigaragaje neza ko ari igihe gishobora kuzagera noneho ntaba kituri bugufi. Iki kintu ni ikintu gikomeye. Hari amagambo dusoma muri Hoseya igice cya 5 umurongo wa 6 haranditswe ngo bazajyana imikumbi yabo n'amashyo yabo bajye gushaka Uwiteka ariko ntibazamubona, yitandukanije nabo. Aya magambo arababaje. Bivuze ngo hari igihe kizagera abantu biruke bajya gushaka Imana ariko bitagishobotse. Nyamuneka somo niba rivuze ngo nidushaka Uwiteka dukwiye kumushaka kiboneka. Niba ari ugushaka imbabazi dukwiye kuzishaka zikiboneka. Niba ari ugusaba dukwiye gusaba utanga cyicaye ku ntebe y'imbabazi. Iyo dusomye muri Amos igice cya 8 umurongo wa 11 haranditswe ngo dore iminsi izaza ni Uwiteka Imana ivuga, nzateza inzara mu gihugu, nizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari yo kumva amagambo y'Uwiteka. Kandi bazajarajara bava ku nyanja imwe bajya ku yindi, bazava ikasikazi bajya iburasirazuba, bazakubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Uwiteka be kuribona. Uwo munsi nziza n'abasore bazicwa n'inyota. Umurongo wa 14, abarahira icyaha cy'Isamariya bati ndahiye Imana yawe Dani we, kandi bati ndahiye umuhango w'i Berisheba uhoraho, nabo bazagwa kandi ntabwo bazongera kubyuka. Isomo muzirikane isomo twasomye Yesaya 5:5 umurongo wa 6. Nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Iri jambo gushaka Uwiteka ndagira ngo turitekerezeho. Ngiye gusoma mu gitabo cy'ububyutse volume ya 5, ngiye kubasomera ku ipaje 34 na 35. Ni ku ntambwe bavuze z'ububyutse. Ndasoma intambwe ya 3 ivuga ngo intambwe ya 3 tugomba gutera ngo duhabwe ububyutse ni ugushaka mu maso y'Imana. Reka mwumve. Ijambo ry'Igiheburayo yo gushaka risobanura kwifuza kubona cyangwa kwifuza cyane. Ni ukuri gushaka ikintu runaka ku Mana risobanura kubanza kugira icyifuzo kivuye ku mutima cyo kukibona, kandi wamara kukibona ukakigundira ntukirekure. Yesaya 5:5 umurongo wa 6 no 7 haravuga ati nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe, agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe.
imwe mu mpamvu y'ingenzi ikomeye ituma amatorero yacu atigera abona imana nuko batayishakana umwete. Hari ikiguzi buri muntu wese agomba gutanga kugira ngo abone ububyutse, ni ukwemerera Mwuka Muziranenge akatuyobora kandi tukumvira ibyo Mwuka tubwiye. Imana yabwiye Yeremiya aya magambo: muzanshaka mumbone, muzanshaka kandi muzambona nimunshakana umutima wanyu wose. Kimwe mu bibazo itorero ryacu rifite muri iki gihe nuko twaretse gushaka Imana. Kenshi usanga dufite ibintu byinshi cyane biduhugije, usanga dufite ibintu byinshi mu ntekerezo zacu zituma tutagira umwanya wo guhitamo Imana. Ntabwo tuyikunda, ahubwo tuyoborwa n'ibyifuzo byacu no gukora ibyo twamenyereye. Twari dukwiye guhindura iyo myifatire kuko Imana ari ikwiriye kuba nyambere. Mbese Imana yacu tuyifitiye umwanya, tuyishaka nk'ushaka ikiruta ubutunzi bwose bwo ku isi. Zirikana za gahunda twahawe ngo dushake Imana turi imbere yayo. Uri kumwe n'abandi bizera bo ku isi muri gahunda yo gusoma igice cya Bibiliya buri munsi? Harya tugeze he? Ufatanije n'abandi gutanga igitabo Intambara Ikomeye? Ugira ibihe byo kwiherera n'umuryango wawe mwinegura, mushaka Imana, mushimikiye cyangwa ugira ibihe byo kwiherera n'umuryango wawe mwinegura, mushaka Imana, mushimikiye cyangwa muriruka ku by'isi gusa kugeza muguye agacuho? Imana si ituma abantu baruhira ibizatwikwa n'umuriro, bakaburira umwanya iby'ubugingo no gukiranuka. Tuzabona Imana n'imbaraga yayo y'ububyutse mu gihe gusa tuzaba dusonzeye n'umutima wacu wose kandi mu kuri icyo y'ubwayo iduha. Nitugira ubwo bushake nibwo buzadutera no gukurikirana icyo Imana ishaka kuduha mpaka tukibonye. Gushaka Uwiteka. Nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Bandimwe, ndagira ngo mbabwire yuko tugifite amahirwe ko Yesu akicaye ku ntebe y'imbabazi. Umuntu wese watuye icyaha cye amaze kumva uburemere bwacyo, Yesu ahita amubabarira rwose. Iryo ni isengesho ritabura connection, ni isengesho ritabura rezo. Imana ihita iryumva ikarisubiza. Niyo mpamvu Yeremiya 3:13 batubwira ngo icyo nshaka kimwe ni ukwemera ibyaha byawe. Rero nta bindi, ntabwo bigoye. Ndagira ngo rero abantu banga gushaka Uwiteka ngo bababarirwe ibyabo, ndagira ngo mwumve intambara ikomeye icyo umuja w'Imana yavuze ku ipaje 466 haranditswe ngo abanyabyaha banze kwihana bose barindirijwe urubanza rukomeye mu rukiko rw'Imana kuko bagomeye ubutegetsi bwo mu ijuru. Ntawe baburanira muri urwo rubanza, nta n'impamvu bafite bashobora kwerekana, maze bacirwa ubwo gupfa by'iteka ryose. Noneho bigaragara ko ibihembo by'ibyaha atari umudendezo, atari ubugingo buhoraho, ahubwo ari ububata, ukurimbuka n'urupfu rw'iteka ryose. Abanyabyaha babonye ibyo bakoze mu kubaho kwabo bagomera Imana, bahinyuye cyane agaciro k'ibyiza bitarondoreka ubwo bajyaga babibwirwa. Ariko mbega ngo ubu baraba bafitiye inyota. Umuntu wese muri batera hejuru ati ibi byose nagombaga kubikora, ariko nahisemo kwitandukanya nabyo. Mbega ngo birantungura amahoro, umunezero n'icyubahiro, nariguranye ubugome, umuvumo n'ubwihebe. Bose basobanurwa n'uko igihano cyo kubura ijuru ari cy'ukuri kibakwiriye. Mu kubaho kwabo baravugaga bati ntidushaka ko uyu muntu Yesu aba umwami wacu. Mbese mu mibereho yawe ntushobora kubuhamya ko udashaka ko Yesu aba umwami wawe? Muvandimwe, ndagira ngo ngutere umwete uharanire gushaka Imana. Haranira gushaka mu maso h'Imana. Iyo umuntu ayishatse, ndashaka kubwira yuko umuntu arayibona. Benshi bagiye bayishaka. Yakobo yageze ubwo ayishaka, ageze ubwo avuga ngo nabonye Imana n'amaso sinapfa. Rero dukeneye gushaka Imana kuruta uko dushaka amafaranga, tugashaka Imana kuruta uko dushaka akazi, tugashaka Imana kuruta ikindi kintu cyose. Nshaka kukubwiza ukuri, Imana umuntu arayishaka akayibona. Kandi icyiza gikomeye nuko umutima wo gushaka Imana utangwa n'Imana. Mbese wakwemerera Imana kugira ngo iguhe uwo mutima? Abantu bakeneye ituze kugira ngo wumve Imana. Rero uburyo bwiza bwo kubana n'Imana, nyamuna jya ukunda kubana n'Imana, jya ukunda gusenga, jya ukunda kwirerana n'Imana, kuko isengesho ni umuti mu bibazo byose. Haranira gusenga bigishoboka. Shaka Uwiteka binyuze mu isengesho bigishoboka. Erega isengesho ni umuti ukomeye. Ubyose volume ya 5 page 48 na 49 haranditswe ngo
mu gusenga nta kibazo kidashobora kubonerwa umuti, nta burwayi budashobora gukira, nta mutwaro udashobora guturwa, nta muraba udashobora gutuza, nta cyangiritse kidashobora gusanwa, nta gahinda kadashobora gushira, nta ruhererekane rw'ubukene rudashobora gucirwamo icyanzu, nta munyabyaha udashobora gukizwa. Haleluya. Mu gusenga ibintu birakoreka, nta waguye udashobora guhagurutswa, nta mutima udashobora guhinduka, nta bacanye umubano badashobora kwiyunga, nta bitandukanya abantu bidashobora gukemuka, nta nzitizi zidashobora gukurwaho, nta mbogamizi umuntu adashobora kurenga, nta marira atewe no gupfusha adashobora guhozwa, nta kibi kidashobora guhinduka cyiza, nta kuremererwa kudashobora gutwikirwa n'umwambaro wo kuramya ishima, nta nyota idashobora gushira, nta n'inzara idashobora gushira, nta butaka bwumye budashobora kuvubirwa imvura, nta giti cyo mu butaka kidashobora kwera indabo, nta teraniro ridashobora kugira ububyutse, nta mubwiriza udashobora gusigwa amavuta, nta ntebe yo mu rusengero idashobora kwicarwaho, nta buyobozi bw'itorero budashobora gushyira hamwe, nta baturage b'ahantu runaka badashobora kuba abakristo, kandi nta shyanga ridashobora guhinduka. Amena. Nyamara amasengesho asanzwe ntatuma habaho ububyutse, ubushake buke, umutima ufata impu zombi, iby'akamenyero, amasengesho arimo gushidikanya nta mumaro ukomeye bigira. Hagomba kubaho gutegereza twihanganye no kwinginga dusenga. Nagira ngo rero nsoza iki cyigisho kigufi nongere nkubwire yuko Imana iragutegereje, yagutegura impano nziza, yagutegura impano y'imbabazi. Mbese witeguye kuyakira? Imbabazi z'Imana zikwiye kwandikwa imbere y'izina ryawe, imbabazi z'Imana zikwiye kwandikwa imbere y'izina ryanjye, imbabazi z'Imana umuntu wese akwiye kuzakira, ku buryo igihe Satani asaza imigeri yongera ibirego imbere y'Imana, ku buryo amaraso ya Yesu amucecekesha. Ukeneye kwakira izo mbabazi zikaba izawe. Umva, umwuka duhumeka oxygene wuzuye ahantu hose, ariko nshaka kubwira yuko imbabazi z'Imana ziruta oxygene duhumeka. Umuntu wese aramutse abishatse yahumeka izo mbabazi. Hari amagambo nakunze mu ntambara ikomeye page 346, hari amagambo avuga ngo mu gihe Yesu asabira bakiriye ubuntu bwe, Satani we abarega imbere y'Imana ko bisha amategeko yayo. Umushukanyi ukomeye yashatse uko yabashora mu gushidikanya, abatere gutakaza icyizere bafitiye Imana, kubatera kwitandukanya n'urukundo rwayo no kwica amategeko yayo. Ubu noneho mu rubanza yerekana ibyo bakoze mu mibereho yabo, ibidatunganye mu mico yabo, kuba badasa na Yesu Kristo, kandi bikaba byarabateye gusuzugura umucunguzi wabo. Mbese muri make yerekana ibyaha byose yaboheje gukora, kandi kubw'ibyo Satani avuga ko abo bantu arabe. Ntabwo Yesu atanga urwitwazo ku byaha bakoze, ahubwo yerekana ko babyihannye, akerekana kwizera kwabo, maze akabasabira kubabarirwa. Azamura ibiganza bye birimo inkovu akabyerekana imbere ya Se n'abamarayika bera, akavuga ati nzi izina rya buri wese. Turi ku paji 347 noneho. Nzi izina rya buri wese, nabanditse mu biganza byanjye. Ibitama Imana ishima ni imitima imenetse. Umutima umenetse ushenjaguwe Mana ntuzawusuzugura. Naho umurezi w'intoreze yamuvuze hati Uwiteka guhane yewe Satani, niko kuwiteka abatoranije Yerusalemu aguhane. Mbese wose umushima ukuye mu muriro, Kristo azambika indahemuka ze ubutungane bwe, kugira ngo abashe kubamurikira Se ari itorero riboneye, ritagira ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kintu cyose gisa gityo. Amazina yabo aracyanditswe mu gitabo cy'ubugingo, kandi banditsweho ibi ngo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye. Haleluya. Amagambo meza cyane. Iyi mbabazi z'Imana zanditswe imbere y'izina ryawe mu bitabo byo mu ijuru. Ibirego bya Satani biracecekeshwa. Satani ahabwa agasopo ku izina ryawe. Igihe Yesu azamura ikiganza akereka Se akagira ati nzi izina rya buri wese, namwanditse mu biganza byanjye. Mwifurije kwandikwa mu biganza bya Yesu, mwifurije kumenywa na Yesu. Imana ibigushoboze. Muvandimwe, mu gihe tukiri muri ibi bihe bya coronavirus COVID-19, ndagira ngo nkubwire ikintu. Tumaze igihe tuganira ibintu bitandukanye. Imana agiye idufashisha inzira zitandukanye, ibyigisho binyuranye. Naganiriye nawe ibyigisho bitandukanye. Icya mbere cyaravugaga ngo nubwo bisharira birimo umugisha. Icya kabiri ni muzahiherereye mu ruhuko. Icya gatatu itegeko ry'ikubagaho.
icya kane amababa abiri y'ingenzi, icya gatanu itsinda ridasanzwe, icya gatandatu hari ibyiringiro hirya y'igituro, icya karindwi ikigeragezo cy'isi yose, icya munani handitswe ngo icya cyenda nicyo ngiye kohereza mu kanya kandi nifuje yuko naguteguza kugira ngo uze kukibonera umwanya, kuko ni icyigisho cyiza kiza kuza kuba gifite umutwe uvuga ngo imyigaragambyo. Ndakurarikira cyane nguhendahenda, nubwo ibindi waba utarabyumvise, ariko iki cyo gishakira umwanya wumve imyigaragambyo. Ndagusaba uze kwita no ku ndirimbo biza kuba ngiye guhuza ni audio nkoze nonaha ibanziriza icyo cyigisho. Nyamuna wumve ngiye kukoherereza indirimbo ivuga ngo umucumbitsi, uyiteho cyane, uyisesengure, uyitekereze neza, wumve umucumbitsi mu mahanga. Nyamuna wumve ibye. Indirimbo nkunda, indirimbo nakunze cyane. Hagati aho ndasaba ngo umuntu wamenya ko rari yayiririmbye nyamuna azambwire kuko narayikunze cyane, nayo izina ryayo. Nifuje kumenya izindi ndirimbo z'iyo korari. Ni indirimbo nziza cyane yanyuze umutima, itubwira iby'umucumbitsi mu mahanga. Ni indirimbo nifuza guhuza n'aya magambo ngo nawe uze kuyikunda kandi uyiteho. Umva uko ivuga. Umucumbitsi mu mahanga yibuka byinshi byiza byarangaga igihugu cy'iwabo, akumbura udusozi twiza tw'iwabo, akabazwa nuko atagituye iwabo. Yibuka neza indirimbo z'inyoni zaho iwabo, imigezi n'inka z'iwabo, umuco waho. Yibuka neza inshuti nziza babyirukanye, akabazwa nuko azikumbuye. Uraza kubyumva neza mu cyigisho kiza gukurikira iyo audio ugiye kubanza kumva. Icyigisho kiza kuba kivuga ngo imyigaragambyo. Usubiramo: nubwo ndo mugenzi mu isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, nzirikana isezerano nahawe n'umukunzi ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu. Haleluya. Icya kabiri, ashobora kuryama akabura ibitotsi kuko umutima we umwishyuza iwabo. Amafoto yifotoreje mu gihugu cy'iwabo niyamutera gukumbura icyo gihugu cy'iwabo. Abwirwa ko bamwe yarazi bapfuye bigendeye, imva zihari n'ibituro byaho bihari. Iyo amaze kubyumva agira agahinda, akabazwa nuko bapfuye atabasezeye. Gatatu, ndahumuriza ubabaye ufite intimba, komeza uturize mu gihugu cy'amahanga. Nubwo urukumbuzi rudushavuza mu kuba iwacu tuzanamba kuri Yesu, tuzagerayo amahoro. Wacumbiwe nubwo utubabaza ukadukomeza, ariko tuzakuvamo, tuzagusiga. Abacumbitsi bagenzi banjye mwihangane, ino si iwacu, ariko iwacu tuzagerayo amahoro. Haleluya, haleluya. Amagambo meza cyane. Nagira ngo Uwiteka kugirire neza, kandi ubwo twifuza gushaka Imana, reka muri ibihe kuko dushake mu maso h'Imana kandi tuhashake tuhabone. Nifurije utanga igihe cyo kubana n'Imana, kandi mu gihe twitegura gutakana niyo mu ijuru. Nagusabira cyane ugwize imyiteguro, kandi rendezvous ni hahandi. Mwifurije kuzumva aya magambo meza aryohera. Yesu azabwira buri wese w'umunesha ati: nuko umugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse mu bike, mweguriye mu byinshi, injira mu munezero wa shobuja. Kandi ati: nimuze mwebwe abo data ahaye umugisha. Mwifurije kuzaba muri uwo mugabane. Niko gusenga kwanjye nisabira, nawe ngusabira ngo Imana ibiduhere mu izina rya Yesu. Hagati aho ushobora kuba warabuze icyigisho kimwe muri ibi narondoye, ushobora kuba hari icyo utabonye utakurikiye, ushobora kukinyaka ukanyandikira. Telefone ni 0788 333 533 cyangwa se ukareba amazina yanjye kuri Facebook ukanyandikira Tuyisenge Elade. Ushobora kukibona nawe ukiyumvira, tukarushaho kwitegura kuzaba mu gihugu cyiza duteguriye. Reka dusenge. Mwami mwiza, umubyeyi dukunda w'impuhwe n'imbabazi nyinshi, tugushimiye urukundo rwawe rudashira, urukundo rwawe rutarondoreka. Ugize neza ku magambo meza make yo gushaka Uwiteka utwigishije. Mwami, umuntu wese umutere guhaguruka, umutere mu icyifuzo cyo gushaka Imana, dore ko ari we gikomokaho. Dushoboze kumva hari icyo tubura, dushoboze ko abandi Nikodemu b'iyi minsi. Nikodemu igihe yumvaga hari ubutungane afite, ariko yumvise hari icyo abura.
Imana ishimwe yarahagurutse ajya kukireba kandi Yesu yarakimubwiye kandi igihe cyarageze Nikodemu aracyakira. Urushoboze guhinduka ba Nikodemu bahaguruka bakajya gushaka icyo babura, kandi igihe tuguye na Yesu icyo tubura kandi yiteguye kukiduha, udushoboze kucyakira mu izina rya Yesu. Amen. Umucumbitsi mu mahanga yibuka byinshi byarangaga igihugu cyiza cy'iwabo, akumura udusozi twiza tw'iwabo, akababazwa nuko atagituye iwabo. Yibuka neza indirimbo z'inyoni z'iwabo, imigezi inka z'iwabo, umuco wabo. Yibuka neza inshuti nziza babyirukanye, akababazwa nuko azikuye. Nubwo ari umugezi w'isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, zirikana isezerano nahawe n'umukunzi ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu. Ashobora kuryama akabura ibitotsi, kuko umutima we umwishyuza iwabo amafoto yifotoreje mu gihugu cy'iwabo, niyamutera gukumbura icyo gihugu cy'iwabo. Ahirwa ko bamwe yarazi ko bapfuye bigendeye, nimba zihari n'ibituro byabo bihari. Iyo amaze kubyumva agiraga inda, akababazwa nuko bapfuye atabasezeye. Nubwo ndi umugezi w'isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, zirikana isezerano nahawe n'umukunzi ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu. Nubwo ndi umugezi w'isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, zirikana isezerano nahawe n'umukunzi ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu. Ufite intimba, komeza uturize mu gihugu cy'amahanga, nubwo urukumbuzi rudushavuza kukuba iwacu. Tuzanamba kuri Yesu tuzagerayo amahoro, wacumbiwe nubwo tubabaza ukadukomeretsa, ariko tuzakuvamo tuzagusiga. Abacumbitsi bagenzi banjye mwihangane, ino si iwacu ariko iwacu tuzagerayo amahoro.
nubwo ndi umugenzi w'isi y'ibyago nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu zirikana isezerano nahawe n'umukunzi wo mu gihe kimwe azanjyana iwacu nubwo ndi umugenzi w'isi y'ibyago nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu zirikana isezerano nahawe n'umukunzi wo mu gihe kimwe azanjyana iwacu nubwo ndi umugenzi w'isi y'ibyago nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu zirikana isezerano nahawe n'umukunzi